Chuti bakunzi ba Mr. Joy nda umeze mute nkuko tusanzwe tubageza makuru gatano kuri gatano reka makuru yacu tuyahere muri iki gihugu cya Kongo ni mu gihe umutekano ukomeje kugenda bunyomberi ndetse bikaba bivugwa ko byanze bikunze nyiri kuzana ibibazo ari perezida Tshisekedi Tshilombo ni mu gihe akomeje kwangira ndetse no gutsemba no guhagarara ku bugabo bwe akavuga ko na munsi inumwe ateze kuzagirana amasezerano n'umutwe wa M23 ni mu gihe kandi ibindi bikomeje kugenda bisakazwa ndetse binamenywa n'isi yose ndetse n'abaturage kugeza naho bageze ku rwego rwo kwiheba ndetse bakanavuga ko ubu kuri izi saha baba bamaze kunyotegwa n'amahoro yaza mu gihugu cya Kongo ni mu gihe hagiye gushira hafi imyaka 15 na mutekano na mukeya uragira mu gihugu cya Kongo kandi ibintu bikaba bimaze kuba ikibazo agikomeye cyane reka tubashe kwerekeza kuri uyu mutwe wa M23 ni mu gihe mu cyumweru ryarikishije warusanzwe uvugana akanyamuneza kadasanzwe ndetse bari bamaze gufata uduce twose tumwe tubaho ariko ibi byose ni byagize icyo bikora ndetse ni byagize n'icyo bitanga wakwibaza impamvu mutwe wa M23 waruyutangiye kujya ukora neza ndetse bikarangira uyu mutwe ugeza aho ugatsindwa ni mu gihe igisirikare cya FARDC gikomeje kuzambaguza uyu mutwe wa M23 ndetse ukabakubitira kasi zero ndetse bikavugwa ko byanze bikunze ngo ibingibi bishobora kuba bifite inandaro yuko perezida Tshisekedi ari kugenda abona ubufasha bumwe na bumwe butandukanye bwo mu bihugu bimwe na bimwe batura Rwanda cyangwa se baturage yaba aho uri hose ufite amahoro umutekano usesuye dore icyo nakwizeza cyo nuko ugomba kumenya yuko ko na kidashoboka ndetse wakagombye no gusabira aba baturage ba Kongo kuba bagira umutekano nabo ni mu gihe M23 ikomeje kugenda igaragaza amarangamutima agenda akoregwa muri iki gihugu cya Kongo ndetse n'ikimenyane kidasanzwe ariko ibi byose perezida Tshisekedi nta kintu abivugaho ahubwo arituriza akajyumaho ni mu gihe umwanya wa M23 utangiye kugenda usubira hasi bitewe n'uko ibikoresho byinshi cyane biri kugenda bibashirana ndetse aho ubungubu n'utwo iri gukoresha ari uko yabashije kuba yarwana n'igisirikare cya FARDC asigaye bakagera aho ibikoresho bari basanzwe babibika ndetse biza kuba ngombwa ko bigira iherezo ni mu gihe amakuru agiye atangazwa hirya no hino ariko byose bikabura kivugirwa cyangwa se kirengegwa ndetse aho bamwe muri bo baje kuvuga ko iki gisirikare cya FARDC noneho gifite imbaraga zidasanzwe ibintu byakomeye ibintu byaje guhinduka aho umutwe wa M23 waruhagaze neza ariko mu duce tumwe na tumwe yari yaragiye ifata nubwo twari twishi M23 itangiye kujya idusubiza ku mbaraga byama byanze bikunze igatuza ariko idutanze ndetse ibingibi bikaba bikuvuga ko ingabo za Red Tabara ziri kugenda zifasha ndetse zikagenda zinafasha n'igisirikare cya FARDC ndetse bikaba biri kuvuga ko byanze bikunze bifite kuzagirirwa iherezo yabyo ni mu gihe abaturage bamwe muri bo bagaragaza ndetse agahinda n'akababaro bavuga ko ese ni ukubera iki abaturage baho bamara kwemerera umuyobozi ko yayobora ndetse akaba yagira umutekano usesuye ndetse akanavuga ko byanze bikunze intego aba yarihaye ko abatarazihaye ibingibi bikaba bikomeje kugenda bibabaza abantu batari bakeya ari nayo mpamvu kuri izi saha ibintu bikomeje kugenda bihindura agatereranzamba.
Na undi bagezaho amakuru ni Mr. Joinder, we cyo usabwa no gukora subone cyangwa se subscribe, like, share, comment, ahasigaye ubundi tukagendana gatanu kuri gatanu bitewe nuko tuzagendana uko bwije nuko bukeye, kandi amakuru meza cyane yizewe ugomba kuyasanga kuri iki kinyamakuru kimwe nkuko mu byo twahisemo bizatuza ariko bibaye. Nakubwiza ukuri weho utarakora ibyo ngibyo kugira ngo uzagapfe gukurikira ikiganiro cyacu buri uko cyaporodinzwe, byaba ari ibintu byaba bikomeye cyane bitewe n'uko ubu ngubu kuri izi saha nimba ushaka kugira ngo ugendane natwe nuko ari ibintu byaba byoroshye kugira ngo ubashe kugendana uko bwije nuko bukeye. Reka amakuru yacu tuyakomereze muri iki gihugu cya Congo, aho ubu ngubu M23 imaze guhabwa agaciro k'inkunga gasaga miliyoni 10 ndetse kamayero, ndetse bikaba bivuga ko ubu nayo ifite guhagurukana imbaraga zidasanzwe ndetse bakaba baganza igisirikare cya FARDC, nubwo ari ibintu byaba bigoye ariko bakaba bifite icyizere ko bafite kuzabigeraho. Reka tubashe kunyarukira mu kindi gihugu cya Congo ndetse no mu kandi gace ka Congo, ahangana ahandi ni mu gace ka Gatanga. Akangaka kakaba karavutsemo ibyamamare bikomeye cyane ndetse bimwe bitandukanye n'ibindi utamenya uburyo byaba byaravukiye muri iki igihugu. Bakunzi ba Mr. Joinder rero amwebwe nuko ubungu kuri izi saha nimba urebye ikiganiro ndetse kikakuryohera nta kindi bisabwa usibye kuhiha abaye mugenzi wawe ndetse ukabasha no kugira icyo wabigezaho ndetse ibintu bikaba bimaze kuba agaterera nzamba. Bakunzi, navuze ko ubu ngubu tugiye kugendana gatanu kuri gatanu ndetse no kuba duhari ntabwo ari ku bwacu ni ku bwanyu, ndetse tukaba tunabashimira ku byiza mugenda mutugezaho bitewe n'ineza zanyu za buri munsi. Reka tubashe kwerekeza mu gace ka Bunagana, aho bamwe na bamwe bari kugenda babirenganiramo ndetse bakavuga ko noneho ibintu bikomeje kugenda bihindura amateka muri iki igihugu cya Congo, ndetse bikaba bimaze gufata indi ntera ikomeye cyane. Mu yandi makuru twabashije gutegura ndetse no kugezwaho n'ikipe ngari y'itangazamakuru, nuko baje kutubwira ko aho baje kuba bagiranye ibiganiro ndetse n'ikinyamakuru kikaba cyagiranye n'ibiganiro n'uyu perezida Gisekedi, ariko bakamuhata ibibazo byinshi cyane akavuga ko atabifitiye umwanya agomba kuzabishakira undi mwanya, yuko ngo icyaba cyabahuje ari kumenya ikibazo cy'umutekano ndetse kikaba cyaje kure gukemurwa ndetse kikaba cyaje no gusuzumwa, kivuga ko byanze bikunze ubu gifite kuzabyara umusaruro. Ni mu gihe bamwe muri bo bavuze ko ubu ngubu bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane. Reka amakuru yacu tuyasoreze ahangaha, yari Mr. Joinder kimwe nk'uko amakuru yacu agenda gatanu kuri gatanu.